mu bantu rero batuzaniye ibintu byo kuramya no guhimbaza Imana nka ba Martin Luther uhereye muri 1517 1516 ashiraho kuramya no guhimbaza Imana promoting azakora reforme ibintu nk'ibyo ari byo aba protestants twitirirwa nuvuga ngo hari intego yagiraga yitwa ngo soli deo gloria mu gitaliyani mu kiratini ivuga ngo pour la seule gloire de Dieu ubicyubero cyuwiteka gusa nuvuga ngo rero iyo ndirimba iyo nyowe yakorale iyo nkuri ikintu hari aba abaza ntago ndi hano kubacira imanza ariko nuko nabibaye mu makorali twasasa inzobe kuko nange byambagaho ntarabimenya namwe mu makosa nakoraga mu buririmbyi nkumva ko korali yangi gomba twaserutse twaje turabemeza cyane turabakosora ihangana mu makorali ryo n'ubu ngubu arayo nsiza ari gutonga turabakosora uwiteka dukize uwo mwuka ni ukuri adukize birambabaza kuko nge numva nsheshe n'urumezi iyo mbitekereje ibyo biracya pasta biracyari cyane cyane rero mu buryo bw'ubuhanzi nasobanuramo byinshi ariko biba bisobanuye ikintu kiki buri segonda ya iriya ndirimbo ifite ikintu isobanuye kiretse dufite umwanya nka gusobanura kandi ntawo ariko icyo navuga nuko nabikoze muri ubwo buryo mvuga ngo buri segonda y'iyo ndirimbo nubwo ifite iminota 5 ariko buri segonda ifite ikintu isobanuye okay buri igizwe n'indimi iri mu Kinyarwanda akaba mu Gishinwa ubundi yubakiye ku murongo wa 2022 umurongo wa 10 ngo ntumbe kure kuko amakuba ari bugufi kandi akaba ari nta mutabazi nta wantabara buri yari n'abakosa dukora ndi uzumve nk'iyi ari nk'umuntu w'umukongo mande kuri ndi Kinyarwanda buri yawe yumva amagambo yaze ari gukumva harakantu kabura eh cyane rwose noneho rero noneho buri yari rero natwe mutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuyobokamana TV ni kwako ni mutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabaje kuganira nabo murabona ko twicaranye n'umukozi w'Imana ntabwo ni mushyashya kuyobokamana TV nubwo atari mushya muri domaine y'ikigano tugiye kugirana n'umuntu uzwi cyane n'umuntu wanyuzwe imbere n'abanyeshuri bagiye batandukanye n'umuntu wagize uruhare rukomeye cyane muri muzika nyarwanda cyane cyane mukuramya no guhimbaza Imana turi buze kugenda kuguka byinshi no kurikira neza ikigano tugiye kugirana nzi neza yuko uri buze kunyurwa reka dutangire tumusuhuza tumuhereza ikaze kuyoboka Mana TV pastor mwiriwe neza amakuru ni meza rwose wao tubaha ikaze kuyoboka Mana TV murakoze cyane ntabwo nirwa mbabaza ngo musanzwe muyizi ndazi ko mushobora kuba muyikurikira yes muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ninde tugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Aimable NSABAYESU nkuko mwabivuze ndu mukuru w'itorero itorero rya ADP yego nyobora ku mudugudu wa Chapelle Internationale ku Kacyiru nuko ariko no mu buzima busanzwe nkaba ndi mwarimu nkora mu byerekeye uburezi yego uburezi bya muzika mu mashuri atandukanye yego noneho nibyo gukora integanya nyigisho n'ibindi byose bigendana na muzika okay ni mu buzima busanzwe nabyo ndabikora ni byiza cyane ukaba n'umuririmbyi birumvikana yerekeye byose muzika bese yibaye ngo ndirimba byose ndabikora okay ariko buriya pastor tuvuze wenda ko umuririmbyi tuvureka bariho mpera ubundi buriya umuririmbyi mwiza n'umuntu yagombye kuba yujuje ibiki cyangwa yagombye kuba meze ute ariko nimvuga umuririmbyi mwiza wenda reka mbifatire muri rusange simvuge uwo kuramya no guhimbaza Imana gusa turabaje tujye muri iyo domaine mu kanya gatoya ariko nimvuga ngo umuntu wese witwa ko aririmba hari nk'abantu bajya baza mu rusengero bakavuga bati njyewe rero ati Imana yampaye impano yo kuririmba ariko ntiyamijwe ryiza ati rero murasabwa kumva nyine amagambo ari mu ndirimbo ijwi ryo ni muryiteho abantu bakumva ari kubashuka ati no kubera icyo uvuga kuririmba ukaba ugiye kuririmba indirimbo uri n'umuririmbyi ariko ukavugaga abantu nibwite ngo kumiririmbire yawe ubu n'ubu nibyo mwiza yagombye kuba meze gute basta ndabivuga mu buryo bw'ubumenyi rusange yes umuririmbyi mwiza mu buryo bw'ubumenyi rusange busanzwe uko tubyigisha ko biri mu integanya nyigisho za ministeri y'uburezi kuko uburirimbyi ubu noneho byinjiye mu bindi byiciro by'ubuhanzi ni imyuga n'ubumenyi ngiro kuko hari n'ishuri riribyigisha kandi ndi umwe mu bateguye integanya nyigisho zabyo noneho rero hari ukuntu twifuje rero cyane nk'ahandi wacu kuko ni integanya nyigisho nyarwanda uko umuririmbyi
uzabuhagaze neza azaba ameze nkuko abafundi abakora ubukanishi abakora indi mirimo y'ubumenyingiro nabwo buririmbye nabwo busigaye bwaragiye mu bumenyingiro noneho tuvuga ko agomba kuba afite ibintu bitatu agomba kuba afite ubumenyi ari byo bita knowledge mu cyongereza akaba afite n'ubumenyi ngiro byo bita skills yego mu cyongereza ariko akaba afite na professional attitude nuvuga ngo afite n'umwifato mwiza mu byo akora ikinyabupfura uburere bigendana n'ibyo akora mu kazi ka hano hanze noneho rero ibyo bintu ko ari bitatu tuvuga ngo kugira ngo ube a competent musician ube umunyamuziki koko uri competent uhagaze neza no kugomba kufita ibyo bintu bitatu hatatabuzemo na kimwe impamvu rero ni iyi nuko hari abantu benshi baririmba cyangwa bacuranga ariko waba bakaba bafite skills ubumenyi ngiro mu maboko yego ariko wamubaza ngo icyo kintu ucuranze kitwa ngo iki wamubaza ngo icyo uririmbye kubera icyo uririmbye icyo kintu yes niba uri nk'umuririmbyi ugakora runs and riffs ibingibi byo kuhogoza no ibintu nk'ibyo zamurijwe uri manura none ukambwira si byitwa ngo iki kubera icyo ubikoze kubera icyo utitijijwe kubera icyo ukoze gutya akaba bizi ariko atamenya kubisobanura n'impamvu bikore yeah none dusaba rero ko twifuza ko umuntu agomba kuba afite n'ubumenyi ariko none hakaba n'abantu bafite ubwo bumenyi bafite knowledge connaissance isanzwe ya manota iri ni do ni re ni mi ariko wamubaza ute se iririmbe cyangwa rikoreshwa hehe rijyana n'irihe gute ntubimubaza none rero icya gatatu rero hari abantu benshi bazi ibyo bintu byose ariko noneho kubera ko bazahagarara imbere y'abantu umwifato ukaba warabuze nta noneho rero kanjye muri domaine ya gospel yenda ne kuvuga kuko ari nacyo kikunda kwica abahanzi muri rusange n'abahano hanze ukabona n'impano yirazimye byo ni mu banyamakuru uvuga ngo yarazimye akesha akaba yarajimijwe nuko atabuze impano atabuze ubumenyi ariko ari kubera umwifato n'ikinyabupfura n'imibereho ipfuye imwangije yinjiye mu bindi bimudeviye noneho rero reka tujye mu byerekeye noneho umuririmbyi wa gospel umuririmbyi wa gospel ibyo nabyo bitatu noneho kuri iki cya gatatu cy'umwifato hazamo n'ikintu noneho kigenera n'umuhamagaro ugomba kuba ufite umuhamagaro yego umuhamagaro ni ikintu cy'ingenzi ni isomo rirerire calling cyangwa se appel cyangwa se vocation yego ukaba ufitiye uwo muhamagaro biri ku mutima wawe noneho rero ikindi ukabuze ibya gospel ririmba ko bishingiye ku ijambo ry'Imana uko ufite byibuze notion kubumenyi kubyerekeranye na Bibiliya nubwo utawariza amateoloji n'ibindi ariko ukaba ufite iyo bajya kubatiza umuntu hari inyisho shingiro bamuha noneho uwo muntu rero akaba abizi azi doctrine y'itorero akoreramo discipline yaryo noneho akamenya uko abikora ibyo bintu rero nabyo biragendana cyane ni nk'icyo rero navuga ngo warambaje ngo umuririmbyi mwiza ngiye ngo umuririmbyi numva nifuza hatabuzemo na kimwe ariko pastor iyo tugeze muri domaine wenda ya gospel ya gikristo hari ukuntu we n'umuntu avuga ati ngenda aririmba wamubwira ati ese wenda uziki muri mezi kawe ibyo uririmba urabizi akavuga ati reka da twebwe twigishijwe n'umwuka wera ati ibintu byo kuzana ubwenge bwinshi ngo bantu ati twebwe dukorera Imana by'umuhamagaro ati twarahamagawe ati n'ugukubitamo injyana n'ingoma ati ubundi tukaririmba byo nabyo hari ikintu wenda mwaza kubitubwira aho kugira ngo abantu bakurikiye kino kiganiro ari abaririmbyi bo kuramya no guhimbaza Imana bamenye yuko burya ibyo muri kuvuga bikwiye kandi bikenewe biraza kudufasha cyane binsu nikiye kugukoresha bibiliya kuko twe muri gospel byose indorerwamo yabyo aho tubirebera aho tubivoma nujya no guhimba nujya no gukora ntago biri hanze ya bibiliya bigomba kuba bishingiye kuri bibiliya hama rero abantu benshi bafite icyo bavuze ku byerekeye uburirimbyi yego uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishuwe noneho rero abantu benshi babivuzeho abahanuzi ba kera abaririmbyi ba kera tubona mu ijambo ry'Imana n'abandi noneho tukaba twavuga ngo mbese Paulo we yabivuzeho iki yego iyo usomye urwandiko yandikiye abakorinto rwa mbere bice 14 murongo wa 15 haravuga ngo nuko noneho ngire nte nzajya nsengesha umwuka wanjye ariko kandi nzajya nsengesha n'ubwenge ageze kuri B uwo murongo haravuga ngo nzaririmbisha umwuka wanjye ariko kandi nzaririmbisha n'ubwenge yego noneho rero ahangaha rero niho bigaragara neza ko
turaririmba kuko mu buryo bw'umwuka kuko tuba turi kuririmba n'ibintu by'umwuka biri spiritual ariko none tugomba gushyiramo ubwenge understanding ya knowledge bwa bumenyi none ibyo dukora byose tukabikora kuko niba ndi kuririmba ngasakuza bise ntabwo nzi notion ijwi urugero rwiza rw'ijwi rujya mu matwi y'abantu ntabwo nzi ko hari volume umwana ashobora gusiporta kandi bose bari mu rusengero umumama utwite umuntu ufite ikibazo runaka mbese sinzi kudoza gupima ngo menye ikintu gikwiriye ndi gucuranga sakuza sisindi kundi kwica amatwi y'abantu none hakazamo n'ubumenyi rusange noneho rero ibyo byose ni byiza cyane ngiye gucomeka ikintu sintabwo nziko kidacomekwa kuri 2020 nibwo uzasanga ari ibikoresho byinshi by'abacuranzi by'amakorali kandi barabiguza akayabo bigahita bishya akaribo babyitwikiye si kuko urafata ikintu urangiza nuvuga ngo rero mu bintu by'Imana dukora hagomba kubamo n'ubumenyi kandi si ngombwa kujya kubyiga amashuri ahambaye ariko nakangurira abapastori abayobozi b'amatorero nk'uko bigisha byinshi urabona ibintu byose bikorwa mu itorero pourcentage nini rwose biba biherekejwe n'umuziki dushingira harimo umuziki dushingura harimo umuziki tubatiza harimo umuziki gaburo ryarimo twakira abashitsi harimo umuziki muri rikirije yose ya gikristo ibiherekejwe n'umuziki kuburyo ndenda sijanisha rusa ariko mvuze ngo hejuru ya 90% cyane rwose ibintu byose biherekezwa bikorwa n'umuziki kandi ubuzemo ibintu byose uba wumva habuzemo ikintu gikomeye ari nk'ikiriyo niko bimeze kubw'ibyo rero umuzika ni ikintu cy'ingenzi nibwo buzima bwacu yego kandi no mu bahanga baravuga nk'uko umuntu umutima utangira kwirema ari mu nda y'umubyeyi we ubwo buryo umuziki uba watangiye yego umuziki rero uhagarara uko n'umutima wahagaze kubw'ibyo rero ni byiza kugira ngo umuziki tuwubahe tumenye ko ari ubuzima bwacu kandi nanone ubu nibi byaremwe byose ahaturi buriye nabyo biba biri gukora umuziki kuburyo aho dutuye aho tugenda hose ni mu muziki ubu ngubu niyo mpamvu uzarebe nk'iyo habaye ikituma tuguma mu rugo ugasohoka hanze nta kintu kiri gutamba ubahumva wikanze kuko nta rusaku rw'imodoka nta giki nta nyoni no kumva nuvuga ngo twaremwe kugira ngo rwose Imana yaturemeye n'umuziki kugira ngo bitunezeze niyo mpamvu rero n'ubuzima bwacu bwa buri munsi ngira ngo mwabyumvishe reka twinjire mu mutima w'ikiganiro ni ukuvuga umutima w'ikiganiro nuko ari ikibazo ngiye kubaza abantu benshi bajya bibaza yewe nari mfite n'abantu bagiye bakimbaza ariko nagiye nkibabariza abantu batandukanye bakagisobanura mu buryo mutari convincing mbona pastor ntabwo ari hano kuza kugukonvenka cyo koze ashobora kukubera impamvu yo kumva none usobanukiwe ahubwo ni ikintu rero kijyanye n'iki abantu benshi iyo tuvuze ngo kuramya Imana bikunda kudasigana no guhimbaza Imana ngo kuramya no guhimbaza Imana yaba abaririmbyi umuririmbyi wo kuramya no guhimbaza Imana abantu bakibaza kuramya Imana ni iki reka wenda duhere kukuramya kuramya Imana ni iki indirimbo abantu benshi batekereza yuko ari zo kuramya ni za ndirimbo twumva ngo zituje ngo ubwo niko kuramya Imana ariko muradusobanurira kuramya Imana ari iki muze no kudusobanurira ni induramya cyangwa umuramyi mwiza ni muntu ki numeze gute no wujuje ibiki yego kugira ngo nsubize icyo kibazo hari icyo ndaza kongeraho nubwo atari icyo kibajije yego ubundi kuramya Imana mu ijambo ry'icyongereza bakora koresha worship yego ni ukuvuga ngo nkuko mwagiye musoma na biriya bitabo bya Rick Warren The Purpose Driven Life ubuzima bufite intego ni iki tuvuga ko ubundi muri rusange twaremewe kuramya Imana no kuyihimbaza ni lifestyle n'ubuzima bwa buri munsi ahubwo noneho mushatse kumbaza kuramya Imana mu ndirimbo muri muzika wifashije muzika kuko ushobora kuramya Imana mu bikorwa bya uramya Imana mu bikorwa bya buri munsi mu buzima bwa buri munsi burya niyo uri gukora icyo wategekewe Imana yaguhamagariye gukora niba uri umushoferi ugatwara neza niba uri guteka ukagaburira abantu ukora igikorwa cyiza Imana yaguhaye icyo ari cyo cyose burya rwose usubiza umuhamagaro Imana yaguhamagaye uburi kubaho ubuzima buramya Imana yego ahubwo noneho yego ni ijambo rikunda gukoreshwa byerekeza cyane ku gukoresha indirimbo na muzika cyane rwose noneho rero kuramya Imana muri muzika rero kuramya Imana muri muzika
n'ukuntu dukoresha muzika twaba turirimba cyangwa ducuranga kugira ngo duheshe Imana icyubahiro kugira ngo turate Imana kugira ngo tuyishime kugira ngo tuyishimire kugira ngo tuyamamaze noneho rero dukoresheje iki muzika muzika rero nimvuga muzika murumvamo kuririmba no gucuranga nibindi byose biherekereje bya muzika noneho rero muri icyo gice cyo kuramya Imana hari ukuntu nanone dushobora gukora amateraniro noneho rero yo kuramya Imana mu ndirimbo aho niho abantu bakunda kubyitiranya kuko nanone bituruka kuri za litirije z'amatorero ndakubwira nk'umuntu wize muzika ariko wize na teolojia amatorero afite za litirijiya zitandukanye ahubwo ikibazo mbona nuko hari abakopera ibi babivanga n'ibi bakibagirwa noneho na za litirijiya zabo kuko tuvuge nk'amateraniro yo ku cyumweru byo bita Sunday service cyangwa Securite Dominicale amatorero atandukanye ya gikristo abafite litirijiya agendera hatandukanye ikibazo dufite ni nuko noneho usanga hari n'amatorero amwe tuvuge niba ari ADPR ariko ugasanga litirije hano ntihuye niyaha icyo ni ikindi kibazo nacyo yenda kiri kugenda gishyirwa ku murongo ku buryo ubona ibintu bimeze neza ariko harandi matorero rwose ubona litirije yayo yo irasa hose aho wajya igahini wajya rusizi wajya hehe birasa ariko arahandi ubona buri wese bazana ibyabo ariko noneho ya materaniro yo ku cyumweru tuvuge nibyo aba mu ndimi z'amahanga bakunda kwita worship service noneho ukabuzi ko harabavuga ngo ni Sunday service kuko bifite iteraniro ryo ku cyumweru kuko rifite litiriji yihariye ariko akaba ababikoramo noneho ari iteraniro ryo ku cyumweru ariko ikaba ari worship service nuvuga ngo rero hazumvikanamo kuririmba cyane hazumvikanamo kuvuga Imana noneho iyo worship service ibi muri litiriji kuko ubu none aha ndashima Imana hari abantu bazanye ibyo bita the theology of worship ibyerekeye teoloji byo kuramya no guhimbaza Imana noneho rero nibi byose bigendana na worship teams abantu maze iminsi imyigisha ku maradiyo atandukanye hari ama module yabyo yo kubyigisha no kubikora nuko bikorwa bigira rero inzego zitandukanye iyo uvuze ngo ngiye gufata iminota 30 noneho iyo minota 30 uyishyiramo uduce dutandukanye ukavuga ngo ndaza kubanza byose biri muri worship ariko ndaza kubanza noneho ngaragaza Imana hari igice cyo muri Yesaya ibice bitandatu kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa munani iyo basobanura théologie de louange d'adoration nibyo bakunda kwifashisha ukuntu Yesaya yaje ku ngoma ya Uziya noneho akitegereza mu rusengero yarasanzwe ari umuhanuzi uhanurira amahanga prophète des nations ariko noneho ibyo yabonye nubwo yarafite experience nubwo mbere yarabibonye aricara ngo ari kwitegereza ngo agiye kubona abona ngo Imana yicaye ku ntebe noneho arakomeza aritegereza agiye kubona abona kumbi burya ikikijwe n'abakerubi arakomeza aritegereza agiye kubona abona kumbi ngo baba abandi bafite amababa ngo amwe barayagurukisha andi bayatanda imbere bandi arakomeza aritegereza uko yitegereje niko yabonye ubwiza bw'Imana abona noneho n'ubwiza kumbi bwari buri mu rusengero hose arangije rabo ati mbonye bimera nk'igitwikirizo ariko nuko yari kugenda yinjira natwe aho rero niho hahera ngo n'ubufata iminota 30 cyangwa isaha imwe yo kuramya no guhimbaza Imana urabanza ukagaragaza Imana ibyo bita adoration ukayirata ukayivuga ibigwi noneho aho ngaho rero niho hagenda haza mu indirimbo zigendana nako gace ugezeho ari naho abantu bakunda kubyitiranya yego noneho rero yigeze ntabwo wajya kuvuga rwose Joel uri mwiza ndagukunda uvuga neza niba ngiye kukurata sibyo uri umugabo mwiza rwose wampaye impano niba ngiye kukurata ukumeza ukuteye noneho nzamenya uko nza iyo umuntu aje kukurata ntabwo azakwidogaho imbere ibintu nk'ibyo ahubwo amenye n'ukuntu ahindura ijwi akamenye n'ukuntu avuga ko bitwara gake kugira ubwumve neza kugira ngo umwumve neza byaba ngombwa akagupfukamira ntabwo yaza gushinza ijosi hejuru byaba ngombwa akamenya uko yitwara ibyo byose icyo ni igice cya adoration noneho rero hakazamo navuga byinshi ariko reka mvuge ku kibazo igice naho none kizamo tuvuge cyo gushima Imana
praise. Yego. Oh ndagushima rwose kwakoze. Noneho urongira uhindure ijwi sibyo. Wampaye ibyo bangombwa ugataraka. Yego. Urabona abanyarwanda iyo wamugabiraga yarataraka tukuvuga imyato ukagira gute. Ubwo urumva icyo gihe rero natwe mu rusengero biri kugenda biza. Sibyo. Noneho rero hari nandi ma technique ibiga tuvuga kavuga ngo ndakora adoration imeze gutya noneho ihera hasi igenda yubaka izamuka noneho uvuga ngo ndahera ku byoroheje ngenda nzamuka none bize kugira aho bingeza hejuru yego hakaba nandi bakoresha formule ni kimwe nk'ibi nk'ibi byo gukina umupira harabavuga ngo ndashyira umwataka imwe imbere hari uvuga ngo noneho ahubwo noneho abandi ndakira muri defense gutya noneho rero natwe muhazamo ayo ma technique noneho akavuga ngo biturutse audience ufite audience kugira ngo ni catching nyizane nyinjize muri ibyo bintu reka yenda mbanze noneho n'indirimbo zihuta noneho babanze bamuvinge biturutse ko yenda na abanyafrika bakunda gukora muvuma yo baririmba noneho baze begerane n'ibintu bamara kwegerana bose baje noneho ari ntangire mbabwire noneho iby'Imana ku Imana ari nziza hakaba n'undi uvuga uti ndabanza buhoro noneho nze kugeraho noneho bageze ahandi hantu bagejeje ahandi hantu urumva rero bagenda bashyiramo ibyiciro bitandukanye noneho biturutse kucyo ugezeho noneho tugeze kuri ya ntambwe yo gushima Imana hakaba n'igihe ugera kuri ya ntambwe yo gushimira noneho rero mu bya teolojia tuvuga ko burya no mu gihe no gutanga amaturo muri wa mwanya yego burya nabwo biba biri ni parti ya ni parti ya louange ni parti ya worship ni parti yo kuramya korari yo karirimba bagira mu mwanya wo gutura noneho ntumenye ukuntu wavanyemo ya note wumvaga cyane rwose ariko abaririmbyi baririmba muri wa mwanya wa offertory niyo mpamvu nk'iyo ndi kwigisha abapasiyori n'abandi uko bagomba gupanga amateraniro yabo n'abaririmbyi ukuntu abaririmbyi bakorana n'abayobozi b'iteraniro ndetse n'uzabwiriza uko ari nk'umuntu mara kubwiriza noneho ukumva ashyizeho indirimbo isiba bya bindi warumaze gukora yeye cyane ahandi mu yandi matorero barakorana bagategurana hamwe ku buryo kimwe kizagenda kiza kuzuza ikindi yego yego noneho rero hakaba igihe ushyiraho umuntu ngo nari indirimbo bari gutura wajya kumva ashyizeho indirimbo y'inyuro cyangwa ashyizeho indirimbo ivana umuntu muri modu cyangwa cyane rwose kabisa ariko hakaba igihe bashyiraho indirimbo ukumva nawe urahimba yes. ukumva rwose uvanye umufuka ntiwirirwa ureba ugashyira hari ukumva witanze wese yeah. Ibyo rero bijya biba no muri ibyo bita music therapy ni isomo bigisha ryo kuvura ukoresheje umuziki no mu buzima busanzwe uzareba bitwaye imodoka ugashyiramo CD harimo ikorasi byagiye bimbaho hari igihe ushiduka wenda kurenza ibirometero kubera ko umuziki wari wagutwaye nk'iburayi no muri Amerika hano haba amasoko y'amasupermarishe baza kugura iyo ari nko kuri Christmas kuri Noheli ko haba abantu bari kugura ari benshi bashyiramo umuziki wihuta kugira ngo abantu bagure batambuka bihuta batwawe n'umuziki yes. ariko haba ari muri iki cya season bagashyiramo akazi kigatuje kugira ngo nuzagura uzarebe hano banze ufate umwanya urebe umva akazi kigatuje kakagutwara ntumenye igihe watindiyemo noneho rero ibyo ni ibintu niko bimeze noneho rero burya muzika ikora ku buzima bw'abantu ubwo byasaba ko twinjira no muri ibyo ngibyo ese kubera iki dukoresha izo ndirimbo z'ubwo bwoko no mu bwo buryo kuba ari ukugira ngo bigere ku bugingo ku buzima ku mutima ku mwuka w'umuntu muri rusange biri icyo bimugezaho kubera ko iyo muzika na irakoreshwa hose no mu buzima busanzwe naborozi urabona basigaye noneho bakora niba ari nk'inka cyangwa se ibindi bagashyiramo umuziki ugendana nabyo ibindi byaremwe byose birayikenera noneho rero ni byiza rero kugira ngo tumenye niyihe muzika turakoresha biturutse naho tugeze n'ikiciro tugezemo ubwo rero niyo mpamvu nakubwira ngo jyewe ntabwo nkunda gutandukanya ngo praise and worship yego ahubwo ni kimwe ikiciro kindi gikurikiyeho oh, okay. Gusa iyo ushaka adoration cyangwa se kuramya none ntabwo wakoresha indirimbo uri kubyina nkuko naguha urugero ko ntabwo nabyumvisha cyane ariko nanone haba ari nk'icyo wishimira Imana yangiriye neza yangije indwara dore ndetse ukuguru kwanjye kuragenda ushobora gusimbuka rwose ugataraka wow aho rero niho abantu bakunda kubyitiranya ni byiza cyane ariko pastor hari abaririmbyi abacuranzi bamwe usanga bagirana ibibazo n'abashumba mu madini n'amatorero atandukanye
abandi bakajyaho commentaires zitari nziza wenda ku cyangwa zizi zitandukanye bitewe n'impamvu zitandukanye. Umucuranzi aragiye nyiragiye kwiga umuziki yararangije arabyizi afite bya bindi bitatu kwa mwatubwiye cyangwa umuririmbyi akaza akavuga ati ngiye kuyobora worship team hano runaka ariko bakavuga bati reka tumushyirireho umushahara cyangwa uburyo bwo kuzajya tumuhemba. Bamwe bati abahembwa ntibakorera Imana, abandi bati batayikorera se bize muri he, abandi bati gutyo babivugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ubundi buriya kuba umucuranzi cyangwa umuririmbyi yaririmba mu rusengero cyangwa yakora ibikorwa by'Imana mu rusengero yishyurwa n'amafaranga nk'igihembo, buriya hari icyo bitwaye? Ese hari icyo bidatwaye? Byose bituruka ku nyito n'ikibiherekeje inyuma. Yego. Gikuba wafata umuririmbyi cyangwa umucuranzi niba ufite ubwo bushobozi ukaba wamuhemba, urabona ko bakora umurimo ukomeye. Yego. Njye ahubwo nakabyishimiye. Ndetse icyampa n'abakristo bose bagahembwa ku byo bakoze. Niba hari icyo mwabonye mugasangira mugafatikanya. Ahubwo noneho aho intambara zikunda kuva no kutumvikana. Nuko bituruka nanone kuri organisation y'amatorero. Yego. Kuko harujya kubikopera hariya kandi iwanyu atari ko bimeze. Buri torero ni kimwe na buri rugo. Hano wansanze iwanjye. Igihe turira, igihe twinjirira, igihe tubyukira, ibyo turya nuko duteka biratandukanye n'ibyiwawe. Amatorero nayo rero agenda atandukanye biturutse kuri structure n'ukuntu ayobowe. Noneho rero akenshi aho intambara ziva nuko umuntu yumva ibiri kuba hano agashaka kubizana hano. Ariko ubundi winjira mu muhamagaro winjiyemo nicyo ugomba kubanza kwibaza. Yego. Winjiyemo uvuga kuzagukoresha uti. Winjira muri iyo domaine yo kuririmba aho abagabo basezeraniye niho bahuriye. Yego. Niba naje mu itorero ryawe hari abantu wankuye ukambwira ko ngiye kuza gucuranga ndi full time minister wo muri music. Kuko nk'ahandi nko mu bindi bihugu nageze Amerika, Burayi, nabo bapasteri babaho bashinzwe umuziki gusa. Noneho rero icyo gihe rero abafite n'igihemba hema. Yego cyane. N'abaririmbyi akavuga ati uyu nguyu ndetse bashyiraho na rukiritoma. Bakarukirita wa muntu bakareba kriteria n'ibyo azakora bakamuha na job description. Noneho rero bakamenya muhamagaro uko bazamushyigikira. Kimwe nuko natwe aba pasteur bakora full time bituruka none uko winjiye mu murimo wawe. Ariko ntabwo bagira icyo babaha. Noneho rero kuba nayo wawundi yazaza mukumvikana icyo gihembo ibyo rwose ahubwo ndabishimira. Noneho ahubwo ikibazo gikunda kuboneka ni rya torero urimo mwarumvikanye ko nawe ahubwo uzajya wemvestisa muri ryo ko uzajya witanga nk'uko n'abandi baririmbyi bose amakorali korali uririmbamo ndayizi yuje muri repetition amafaranga yawe utanga n'ukuntu bimeze. Hari n'igihuburi n'inyamagabe ugomba kuza i Kigali kugatekereza repetition ifite n'urugendo ukemera ugatega iyihuse cyangwa ukagira kandi utari buze. Noneho rero uwo ni umuhamagaro. Nicyo cyagiye navuze ngo muri gospel hagomba kuzamo umuhamagaro. Umuhamagaro rero urahenda. Umuhamagaro urahenda. Umuhamagaro wemera gutangaho n'ibyawe. Umuhamagaro wemera gukora n'ibyawe. None rero abantu rero nibumvikane biturutse kuri sirikire n'ubushobozi. Hakaba n'igihe rero abapasteri bumva mu rusengero runaka bagufashe na runaka ariko ukabona ntibyakunda ntibyashoboka. None rero icyo gihe rero bagomba kumvikana. Ahubwo hari ibintu giye bijya binezeza nk'amakorali ukabona y'ubwayo ya contribute kugira ngo afashe wa muntu koko kuko nta nakandi kazi afite kandi ibi bintu bisaba kubyitangira, bisaba kubibamo inshuro nyinshi. Bisaba kurara ukompoza, bisaba kwitoza kenshi, bisaba hari n'igihe uyigomwa ibyawe. Ahubwo abo makorali muri izo nsengero aho batabishoboye mba nsaba kugira ngo abantu bafashanye. Ariko icyo nkunda rero kuko igihe biyambayeho mu muhamagaro nuko nanone ifite wa muhamagaro by'ukuri kuko ubu waraguhamagaye ntabwo aba ari pasteur abari Imana yaguhamagaye. Imenya nuko igutunga niko bimeze kandi umuntu uri mu muhamagaro Imana iramushyigikira. Ndi kukubwira impereye kuri experience na kuva ndi mutoya na nararirimbye nabaye umudirije wa korali nayo nabaye perezida wa korali muri yose ariko igihe numvaga biturutse uko Imana iri kumpamagara ahubwo ngomba kujya gushaka ibiyanjye nkabyinjiza muri uwo murimo. Noneho nkumva niho hari umunezero wanjye.
noneho rero nkumva nicyo cyanezeze ubwo rero ariko harundi nanone ibyo bya bidashoboka pastor wenda hari kindi kibazo nababaza hari ukuntu wenda umuntu ashobora kuvuga ngo ni umuririmbyi akavuga ko ari imidirimbo zo kuramya no guhimbaza imana nyamara wakumva composition yazo message irimo uburyo aririmba umuntu akavuga ati uyu muntu ari out of mind y'ibintu avuga ari avuga ko ari umuririmbyi aravuga ko yandika indirimbo ariko wabyumva yakumva atarizo ibyo bintu wenda bishobora kubaho ibyo bijya bibaho umuntu ni kimwe no kwandika igitabo ni gukora memoire muri université washi umuntu agasanga ngo biri horseje ni kimwe no biba no muri domaine zose nuri kubwiriza akamani meta 30 ariko kumva message ye ni empty nta kintu kirimo ni kimwe no guhanura ni kimwe mbese ibyo byaje hose ubwo rero nkaba nasaba abaririmbyi baririmba indirimbo zihimbaza imana ni bumvikanishemo bibiliya yego bumvikanishemo ijambo ry'imana bumvikanishemo kristo kuko buriye na bibiliya yisesengwe kuva mu itangiriro kugira mu byahishuwe bumvikanamo kristo yego buri gitabo kiba kirimo kristoloji noneho rero no mu ndirimbo zacu rero ni bumvikanemo message message yego nanone hari gihe muri kuko muri gospel nanone hajemo ibindi bice bitandukanye kuko nkiyo uri kuvuga contemporary gospel nanone byagiye bizana n'abanyamerika noneho haraho bagiye bakoresha bakavuga bati turazana styles zo hanze noneho tuzinjizemo amagambo ya gospel kugira ngo tubone uko tugira niko bagiye bazana ubwoko butandukanye traditional gospel akaba contemporary gospel noneho rero nabwo bifite ama style atandukanye ariko bo nanone intego igamije nuvuga ngo kwamamaza gutuma ubutumwa bwiza bugera ku bantu benshi ariko still nanone message uzumva ko zo zizaba koko wumva zirimo ijambo ry'Imana hari mwireme hari mu buzima wena mukivuga gutyo ubundi pastor umuntu yakwibaza ubundi ndirimbo yitwa ko ari nziza yo kuramya no guhimbaza Imana nibiki yagombye kuba yujuje yagombye kuba ari indirimbo itabuzemo ibiki byanze bikunze yego icyambere indirimbo nziza igomba kuba ihimbitse neza muri music composition rero harimo uduce twinshi harimo icyo bita lyrics writing byonyine kwandika amagambo gusa to pen your words bisaba kugira ngo banze wicare umenye uko yatondeka noneho rero umenye uko yakurikirana uko ukora imirongo uko ukora noneho rero ibice isubiramo noneho rero amagambo azajya akugaruka mu bwenge kuyumvise kwa kundi muri journalism namwe hari akomita hook akantu somo kumva kagukacinze kazahora kwibuka noneho rero mu ndirimbo naho ibyo ni technique za composition dukoresha noneho indirimbo amagambo ku buryo ukiyasoma utarana yaririmba akaba ukumva rwose urafashije ukabona ko hari mwireme kandi ya magambo wanditse naye abafite itangiriro isesengura n'umusozo introduction development na conclusion yes. ukabona bifite ireme atari ibintu byinshi atari utuntu duke umva dufite ireme uri kwita kuri timing ku gihe izamara icya kabiri ya magambo yamaze kuyabona noneho rero uyashyira muri melody nziza ijwi ryo umwimerere ya magambo aho umuntu ureshura ko afite amagambo meza ariko akayashyira muri melody bipfuye turavuga rero ngo melody igomba kuba iri simple yoroshye kandi iri catchy ku buryo ushobora kwigisha umuntu hari nk'indirimbo mu giturage barimba kumva na ukumva biri kujya bihekana noneho wajya kwigisha bikananga icyandukana nyingi umusore hari indirimbo nazanaga rwose mfite indirimbo nyinshi amagana ziri muri pubere kubera ko nazigishije korali bawo ndi turirimana bikabagora bikabananira kubera guhenga mano umusore ngashyiraho ubukaka nuko ariko ngasanga ninge nabagoye naje gukubaza ngo urugero ariko berezo ntiwazibwa ntabwo ndahari nyinshi ziri muri pubere nigisha wagiye uhimba nyine mugani hari ukuntu umuntu wenda aba ari nk'umuririmbyi uhimbira korali ugasanga mugani ari gushyiramo amashagaga ugasanga arashaka kuko abantu bazumviye indirimbo zabakumvika bigatuma hatsindagira kemera akava muri nota akazamuka ibyagiye bitubaho cyane noneho rero aho ngiye mu ishuri ry'umuziki mbona ko kumva ahubwo kandi uzarebe no mu bandi bantu melody ijwi rya mbere ry'umwimerere indirimbo igendera rigomba kuba riri simple
noneho rero icya gatatu indirimbo ya gospel iyo bita arrangement kuyaranja ni indirimbo igomba kuba iyo wamaze gukora ya magambo na melody noneho rero uhitamo ibicurangisho bizayakoresha bizayiherekeza hari ukuntu rero abantu baririmba indirimbo nziza n'amagambo meza n'ijwi ryiza ariko ibicurangisho bashyizemo bikayangiza yego cyane rwose kumva rwose birayivangiye njya nkunda gutanga urugero ngo ni nko muri kwizine guteka iyo uguteka ibihaza ugashyiramo sauce tomate urumva ubu byangije kuko ni ibiryo nyarwanda biryoha ari uko bitetswe nyine noneho rero hari indirimbo nayo rwose ubona urayivangiye ahubwo hitamo ibicurangisho byabugenewe cyangwa se ugashyiramo ibicurangisho biri electrique kandi byagombye gukoresha ibicurangisho biri acoustic cyangwa se ugashyiramo ingoma nyinshi kandi byagombye guherekezwa n'utuntu dukeya noneho rero ibyo rero binagendana n'amajwi amajwi ya harmonisation ikaba ifite harmoni nziza wumva urwungikanye runyura amatwi noneho rero ibyo bintu ni ibintu by'ingenzi biranga iyo ndirimbo ihimbitse neza yumvikana neza byose byashingiye kuri rya jambo ry'Imana kandi noneho rero muri bwa buririmbyi ukumva hari ibyo bita mu gitariyani mu buteremeze umuziki twitwa cono spirito ni ukuvuga ngo ukumva hari esprit the sense of singing uburyo ki uririmba wumvikanisha ni kimwe tuviye nje kukubwira ngo ndagukunda ntabwo nazimbira ngo ndagukunda urumva ijyajwi no kuririmba ariko turimba amagambo ariko umva umuntu uri kuririmba ameze nk'uri kuririmba nk'uri guhekenya shikrete yashyizemo isukari ukumva nta buryohe nta mwuka ubiherekeje yashyizemo ntari connecte n'umwuka we n'ibitekerezo bye n'ibyo ari kuvuga nuko noneho rero iyo hajemo rero n'indirimbo noneho hakaba igihe indirimbo byose biba bikoze neza ariko noneho byagira muri video none bikaba birayangije none rero birabisa kugira ngo ya image ugiye gukora nayo iherekeze bwa butumwa iherekeze ya magambo kuko hari ibyo dukora none mu mavideo ukabona biri useless ntisingombwa nka uramfashe kuri kamera ni indirimbo ya gospel ugiye gushyiramo inkweto nambaye isizo zivuze iki nuvuga ngo ushyiramo ikintu uzi ngo iki gisobanura niba uvuze ngo hahirwa ngenda ndi kuririmba ko hahirwa ibirenge bizanye inkuru nziza ntacyo uzashyiremo ibirenge ariko niba uri kuririmba ngo umanure nziza ugashyiramo inkweto za congo nambaye ubwo kuko zije gukora iki noneho rero nuvuga ngo mufate amasomo buri detaye y'akantu ku kandi hari abandi bantu baba bazi gusesengura image kuko birasaba kwitonda Imana igidufasha nk'ubu ni ukubera ko wansanze iwanjye nigengesereye ariko ubundi no kuvuga ukundi kuvuga hari umuntu ubisesengura agahita abona icyo narindi gutekereza n'icyo narindi kuvuga noneho rero urumva rero natwe za image dukora nuvuga ngo ivuga butumwa indirimbo urango rizagera ahantu ndakubwiza ukuri bisaba utudetaye tutuntu twinshi kandi mu mubwiriza ibice icyenda umurongo wa mbere niho bavuga ngo isazi ipfuye ituma amadahano yose anuka yego bavuga ngo akantu gato gashobora kwangiza ibyiza ibyo wari wakoze ariko pastor wende hari ikindi kibazo ntabura kubaza dukorera imana imwe ariko imico yacu nyine ibitandukanye ese indirimbo ya gospel cyangwa za gospel zishobora gushingira no ku mico abantu bafite indirimbo za gospel zishobora ni kimwe na missiology yego muri missiology ni isomo bigisha muri theology hari ukuntu ugomba kumenya uko ukorana n'umuco uri aho ngaho yego nibyo kera hari ikintu hari abantu najyaga mbwira bari kuri nyobora korali nkabwira nti mwitonde ibi muri gukora hari igihugu mushobora kujyamo ahubwo mwatangira kubikora imbere yabo bakaririmba nako bakiruka tuvuge niba ntangiye kurimba ngo imana ni nziza noneho ngafunga amakofe nk'ugiye gukina karate noneho hari aho nabona noneho abantu bakagira ngo kuko hari korali zirimba ukagira ngo ni imirwano iteye cyane noneho rero icyo gihe rero hari aho wajya kubirimba batumva urwo rurimi rwawe bakaba bibaza ati ese ibi ni ibiki burya hari na geste dukora ariko zifite icyo zisobanura mu yindi mico noneho rero niyo mpamvu indirimbo uko biherekeza hari ibyo bita ethnomusicology ni ukuvuga ngo ni musique ariko igendanye na etique ethnique y'aho hantu ndumva mwarabyiga muri university ibintu bya anthropologie culturelle na sociologie y'ahantu noneho rero bikaba bigendana n'aho ngaho kandi muri iyo culturelle y'aho rwose bahubwo bakaba ari byo bibanezeza urabona tuvugiye nko muri Congo urumva bafite umuziki wabo wa rumba n'incurangizo zose
seben n'imbyino zawe n'imbyino zawe ibintu nk'ibyo noneho rero ubwo urumva ariko twebwe mu Rwanda iyo tubyina uzari ahantu hose ntabwo dukoresha kino gice cyo hasi ntabwo imbyino z'u Rwanda ziri sexy ariko imbyino zo mu bindi bihugu duturanye biri sexy yego eh noneho rero kandi bo ukabona ntacyo bibabwiye ariko twebwe harimo akantu ka elegance no kwiyubaha no kugira gutya none pastor uvuga iki wenda ku makorali cyangwa n'abaririmbyi wenda bagenda bakarahura wende yo mico bakabona abakongomani uko baririmba bakabona uko aba South Africa babikoze n'abanya Nigeria bakabizana hano rimwe na rimwe abantu bigeza hano ugasanga ibintu biri kuvugwa aho rumwe tibari bari kwibona bari kuririmba biryagagura kuriya bari kudutera ivumbi ya mbyino ubundi babikuye he babyadukanye bivuye wababaza ati burya ubwenge burarahurwa hari cyo mwababwira nabo abantu bameze gutyo barahura imico y'abandi ntabwo sinzi niba kurahura kose ari kubi ariko hari nibibi ushobora kurahura byite byiza ubundi abaririmbyi nabavuga butumwa ni kimwe n'irindi vuga butumwa byose ariko mbere yuko nsubize iki kibazo mubonye ndeba muri bibiliya wa murongo nari mvuze nti mubwiriza 10 ibice 10 isazi ipfuye ituma amadahano yose yosheje anuka noneho rero ababiririmbyi rero nababwiriza butumwa ababwiriza butumwa rero no kuvuga ngo hari n'uburyo nabo bakorera muri context y'uwo muco bakoramo naho hantu bakorera noneho rero kuva na kera bibiliya yajyaga ibuza abatambyi n'abandi bantu bose gukoresha umuriro utarategetswe hari ukuntu rero abantu barahura imiriro itarategetswe yo ku gicaniro akariyo bakoresha ubugomba kureba ese ibi bintu koko birejejwe birakijijwe ikindi biragendana muri no context y'ahantu ndi gukorera bazabyakira bate bazabyumva bate noneho rero kuko buryo no muri bibiliya bibiliya nayo amagambo arimo n'amagambo ari muri context yabayanditse aho yavuye bwa mbere abaheburayo abagiriki niyo context birimo ariko iyo yigisha ugerageza kuyashyira muri context cyangwa se kuyasanisha naho hantu kugira ngo bumvugo butumwa bwiza yego nawe rero hari ibintu ushobora gukora hariya bigashimwa ariko wabikora hano ntibishimwa icyo gihe rero nawe ufite umwuka wera kuko ikindi twe erege byose binaturuka kuki bituruka ko abantu bakunda gukora dukunda gukora ibyo ariko ari twe dushaka kugaragara ariko dushaka ari Kristo ugaragara mu bantu rero batuzaniye ibintu byo kuramya no guhimbaza Imana nka ba Martin Luther uhereye muri 1517 ashyiraho kuramya no guhimbaza Imana bipromotinga azakora reforme ibintu nk'ibyo ari byo abaprotestanti twitirirwa nuvuga ngo hari intego yagiraga yitwa ngo soli deo gloria mu gitaliyani mu kiratini vuga ngo pour la seule gloire de Dieu ngo icyubahiro cy'Uwiteka gusa nuvuga ngo rero iyo ndirimba iyo nyowe yakorare iyo nkuri ikintu hari abaza ntago ndi hano kubacira imanza ariko nuko nabibayemo mu makorali twasasa inzobe kuko nange byambagaho ntarabimenya namwe mu makosa nakoraga mu buririmbyi nkumva ko korali yangi gomba twaserutse paje turabemeza cyane turabakosora ihangana mu makorali ryo n'ubu ngubu arayo nsiza ari gutonga turabakosora Uwiteka dukize uwo mwuka ni ukuri adukize birambabaza kuko njye numva nsheshe n'urumezi iyo mbitekereje ibyo biracya pastor biracyari cyane cyane rero korali imwe ariko ahanahamagarira abayobozi nanone bafite izo korali matorero yaho kujya babafasha bihuje n'ikibazo wenda nari kubaza turimo tugenda dusengera kuza kugana ku musozo mu musozo wo turawusoza tuvuga kuri indirimbo mwashyize hanze nziza cyane ariko mbere wenda gatoya yuko mbaza icyo kibazo cya nyuma umumaze igihe muri muzika yo mu Rwanda cyane cyane yo kuramya no guhimbaza Imana cyane ndetse reka tuvuge mu itoro rya ADPR mu barizwamo ubundi mubona imiririmbire ya hano mu Rwanda iterambere ryayo rigenda gute habura iki wenda ngo hari ibihugu ubona ukagenda ukavuga ati muhanzi ukabona ni umuntu ukomeye ni umuntu wiyubatse ni umuntu ufite ubushobozi ariko hano ukabona umuntu yaje aririmbye aje akabivamo korali yaje irahitinze niko tubyita twebwe ariko ejo ikabiragiye irazimye mubona iterambere ry'imiririmbire hano ya gospel muri rusange rimeze gute gospel music yo mu Rwanda ihagaze neza rwose yari yubatse cyane muri no myaka yego abacuranze abaririmbyi bafite skills ziri hejuru zihambaye biri ku rwego mpuzamahanga harimo benshi cyane naho hagiriyemo ishuri amashuri y'umuziki menshi ubumenyi ngiro
ntacyo nabivugaho. Yego. Ariko hari kandi kantu buriya biga kitwa music business. Yego. Ari no hazamo yo industry n'uruganda. Uruganda kandi rura generating. Yego. None rero aho niho hakene nabyo birimo kuko kuko turimo turabona abana bari kwiteza imbere muri gospel. Noneho gusa niho hakeneye gushyirwa mu imbaraga. Ariko gushyirwa mu imbaraga nawe ni hehe? Si ku kibazo cy'abandi babikora, ahubwo ni ikibazo cy'uwa consumers. Eh, abo babihereza. Abo babihereza. Yego. Nahamagarira umuntu wese wumva umuziki wa gospel, nubona umuntu hari umuntu ufite umuziki wa gospel. Uwukora kumushyigikira. Dukeneye gushyigikirana. Yego. Eh, dukeneye gushyigikirana. Yeah. Eh, dukeneye gushyigikirana. Reba ko wa muntu, reba ikintu byagutwaye umwanya kugira ngo zihane essence washyize mu modoka, reba umwanya wawe, reba ikirebe ikintu byaguhenze. Kugira ngo abantu bashobore kugira inkuru. Ariko bakeneye kumenya ko bya bintu ntibatekereze gusa ngo bifate for granted nk'ibintu. Ahubwo twebwe aba consumers, twebwe tureba za ndirimbo, twebwe tureba izi inkuru, twebwe tugire gute, nitugire uwo muco wo gushyigikirana. Yego. Kandi ushyigikirana nawe bikuzanira umugisha. Yes. Ibihugu byateye imbere Amerika n'ahandi bagiye bagira uwo muco wo gutanga, gufashanya, gutwerera abantu bakava ni wabo bakaza muri Afurika, bakazana bagakora missiology, bagatingo zabo, bagati imiryango yabo, bagize uwo mutima wo gutanga kurusha guhabwa. None rero natwe rero dushaka gukonsoma no kwakira no kumva, ariko ntidutekereze wa wundi aho yaraye nuko yabayeho nuko yagize gute. Noneho rero ikibabaza nuko n'abantu bashobora kuba basengana akaba eh muri amuntu afite impano ahubwo akaba ari kwicara ari kureba amakosa yakoze ntamenye nayo amakosa icyo yamuteye. Ashobora kuba atariye, ashobora kuba yagize gute, cyangwa se yabona inkweto zahengamye ntamenye ko zahengamiye nyine ari gukora umurimo w'Imana mu rusengero ntiyabonye ukundi yakora, ahubwo wakwiye kumushyigikira. Gira rero njya nshima kuko uko nakuze nakuze mbona abantu bakuru, ahubwo kuko byarashyigikiye umuhamagaro wanjye. Umuntu akandeba agahita ati ndabona kari akana gafite umuhamagaro. Yeah. Sibyo. Ejo ntazatambuka ntanamusabye rwose nyuze ku iduka rye. Akambwira ati ngwino hano, ati Yesu aguha umugisha, ati hari ikintu nakuguriye ngasanga ndabyibuka ndi n'umusore rwose, hari n'abantu asangaga bashyize imyenda ku gitanda cyanjye, ati nagiye kurangura ibunaka, ati mbona uyu mwenda ukubereye. Noneho nazajya kuririmba ntabwo uzamenya uko byagenze, ariko mfite ya support. Sibyo. Noneho rero umuntu akoze evenement niba ari ubukwe niba ari iki bagatwerera bakamushyigikira. Noneho rero no mu buzima busanzwe rero abantu ntibamenye ngo bose siko bahawe kuba abaririmbyi, ariko hari abo bumva bafite n'ubushobozi nibagerageze gufasha abandi. Yego. Noneho rero nibi bintu ibihangano kubigura bawo nibubona umuntu hari ikintu kiza yakoze mushyigikire, nuko mu buryo nubundi. Yenda twe bakuru tuba dufite ukuntu tubayeho. Noneho rero umuntu abafite n'ukuntu yubatse ubuzima bwe, nubwo nta udakenera ibyamugirira umumaro, ariko mbabarira cyane bariya bakiri batoya bari kuzamuka, kuko struggle twahuye nazo, ingorane twahuye nazo n'imbogamizi ntabwo twifuza ko bahura nazo. Yego. Muri kino gihe. Yes. Kiterambere. Yes, nyirango ni byiza cyane. Mu minsi yashize rero twagize gutya nyine abantu babona indirimbo yitwa Umbe Hafi. Umbe Hafi ni indirimbo izwi cyane muri korali ya korali Betania ya ADPR Gihundwe, Mabre yayizwimo cyane, yayibe harya ntimwayibere no mu dirigeant. Nabaye mu dirigeant, nabaye mu president wayo. Yego, urumva ni korali bafitanye amateka na nubara cyayiririmba, mara cyari umuririmbyi wayo, nubwo nyine kubera ingano z'akazi bitoroha ko abonekamo cyane, ariko ni umuririmbyi wayo n'ubundi nk'uko bibizwe. Iriya ndirimbo igitekerezo cyo kuyisubiramo mukayikorana na famiye yanyu ndetse n'abandi bantu, wenda bamwe mu banyeshuri mushobora kuba mwarigishije ibya muzika igasohoka imeze kuriya mu buryo bwiza cyane, nubwo tutashatse kuvuga yuko ni yakorari arimbi, ni indirimbo ikundwa n'abantu benshi, ariko noneho iriya remix yayo nyine mwasohoye abantu ukuntu bajye bayakira kandi bayakira neza cyane, cyavuye hehe, mwabitekereje gute? Murakoze cyane. Igitekerezo cyo gusubiramo indirimbo Umbe Hafi nakigize muri kino gihe cyaguma mu rugo. Yego. Muri kino gihe COVID yari maze guhagarika ibintu byose, kandi bitangiriye mu Bushinwa bikagiza kugera na hano iwacu. Ndibuka umunsi wa mbere humvikanye ka y'umuntu wanduye mu Rwanda, ukuntu twese twari tumeze. Bigeze mu kwa gatatu 2020 matariki 15-16 twese mugume mu rugo, ibintu tutari tumenyereye. Noneho rero muri ibyo bihe twagize ibihe byo gusenga n'umuryango wanjye, ndetse ngakurikirana amakuru hirya no hino.
harabana nigishije na bari bari mu Bushinwa babuze uko bataha nabandi benshi hirya no hino ko bagendaga bafunga ibihugu bitandukanye niko batugezagaho ibyifuzo byo gusengagera none mbona ukuntu imirimo ihagaze ibibazo byose abo ndi kumva none birakomeza iyo ndirimbo rero twakomeza kwirimba no mu gihe cyaguma mu rugo yego umbe hafi umbe hafi none kandi nako twakiraga amakuru atandukanye avuye muri Amerika iburayi none nkareba no ku mateleviziyo nkibaza mu Butaliyani muri Espagne ziriya mpfu ziri kuba kugeza ubwo abantu baba deborde ntibabone nuko bashingura abantu babo n'imva zikaba nkeya imodoka zigatondeka mwarabibona yego noneho nkishyira mu ruhande nk'umuntu usenga uriya muntu imvuna afite noneho nkumva iyaba nashobora kuvuga igitaliyani ngo mugereho muhumurize ariko basisengesho ryo ntirigira imipaka reka musengere noneho ndeba ukuntu ibintu bihagaze ndakomeza ndabitekereza nibwo rero na telefonaga noneho rero abayobozi bo muri Korali Betania umuyobozi ndamutelefona ndamubwira nti iyi ndirimbo ninjye wayihimbye kera nkiri muri za 98 gutyo ariko yamamara cyane imaze kujya kuri CD mu myaka 2000 noneho mu gihe cyose nandi muri korali kugeza 2008 ni mu Kigali niko muri iyo myaka yose ninjye wayiteraga ninjye wayiririmbaga noneho ndamubwira rero nti ndifuza kuri ya ndirimbo yari sanswe iriho ni nziza cyane kuko ndi mubayikoze ntabwo nta urumva ntabwo na ntabwo ari gukora ibintu bibi ari gukora reka ariko tubivuka yego birumvikana noneho rero ntariko hari akandi gaciro nifuza kuyongeramo uko ndi kubyumva inspiration yego undi umupasiri nyine ariko ndi numuhanzi nshobora kudoda buriya ni nk'uko umuntu akora fashion yes ejo rero yarakoze ikote rimeze gurikeje agashyiraho irindi gurikeje niko bimeze noneho ndavuga nti hari akandi kantu nshaka kongeramo ndumva ngira ngo nyisubiremo ariko cyane cyane kugira ngo nanone nongeremo imirongo imwe n'imwe mu ndimi zitandukanye nuko hari umusore umwe ubuntu ari gukorera injiniyora mu by'amashanyarazi ariko yize n'umuziki natangiye no kumwigisha afite imyaka 8 ariko ubu yarakuze noneho rero avuga igishinwa neza ndamugara nti ndashaka umunsi bafunguye gato ko tuzajyana muri studio hano zandirimbira mu gishinwa noneho rero urumva nagomba kwifashisha nabandi noneho nka ndeba mu banyeshuri nigishije wowe uraza kuvuga ibi uraza kuririmba aha ariko nanone byubakiye cyane cyane ku muryango wanjye kuko twindirimo nitwe tuyizi ubwo rero bangomba ko tuyibigisha muri iki gihe gito twari dufite noneho amagambo yayo nitwe tuyumva neza cyane cyane nk'umuryango wanjye noneho rero dusubira mu indirimbo noneho nshaka kugira ngo hazimwe ayo magambo ni nkazo ndangagaciro ni nka added value noneho rero yiyongereyemo noneho rero n'incurango nshaka gukora indi arrangement ngira ngo urabizi ko ugiye kuri YouTube ukora na YouTube cyane indirimbo ishobora kuba ari imwe amazing grace ariko ikarima n'abantu miliyoni cyane rwose noneho no muri za arrangement zitandukanye noneho rero ndavuga ari ndashaka no icurangisho curangi inshiremo ibicurangisho bike bike cyane ubundi biza bwa mbere igitekerezo numvaga yakorwa mu buryo bwa capella capella bivuga singing without any instrument ariko ndavuga nti noneho kubera none generation yacu ari abasore reka nzashyiremo du percussions tugomba duki noneho rero ikindi niba ari na gitari hazajya humvikanamo akantu gashima gakora ku mutima niko ka kantu ka distorsion ariko kazemo gaherekeza gusenga na wa mwuka aba ari kunshyiramo gusa none bye kuba electrique byinshi noneho rero abundi indirimbo izabishingiye ku majwi kuruta uko ishingira ku njyana n'incurangisho kuko imiziki yacu myinshi muri Afurika ishingiye ku njyana ritme n'ibicurangisho ariko ndifuza ko noneho kino muri buno buryo irabishingiye nanone ku majwi menshi y'uruhererekane rusobekeranye kandi burya iyo uri gukora design mu mutwe uba ufite ibintu uri guherekana ukabona abantu bari ku misozi bari kuririmba umbe hafi abandi babikiriza abandi bari kandi n'icyo cyorezo buriya ni nko gukora filime buriya n'icyo cyorezo ntabwo cyaje ngo yite kijye hano buriya ndivuga ngo umbe hafi undi buriya ni nk'uko bigenda biza buri wese atakukwe kandi abantu ntibatakira rimwe akaba igihe bihurira hamwe kuko byaziye rimwe ariko cyagiye gikwira ibihugu bitandukanye
butandukanye ni nako n'indirimbo bigenda gutyo mu buryo butandukanye burya mu buryo bw'ubuhanzi nasobanuramo byinshi ariko biba bisobanuye ikintu kiki buri segonda ya iriya ndirimbo ifite ikintu isobanuye kiretse dufite umwanya nka gusobanura kandi ntawo ariko icyo navuga nuko nabikoze muri ubwo buryo mvuga ngo buri segonda y'iyo ndirimbo nubwo ifite iminota 5 ariko buri segonda ifite ikintu isobanuye okay buri igizwe n'indimi iri mu Kinyarwanda akaba mu Gishinwa ubundi yubakiye ku murongo wa 2022 umurongo wa 10 ngo ntumbe kure kuko amakuba ari bugufi kandi akaba ari nta mutabazi nta wantabara none rero nararebye ndavuga nti kuririmba mu ndimi z'abandi bikunda kutugora kuko burya hari byo bita singing diction kuririmba mu rurimi runaka ushobora kuba ururuzi ariko utazi kuririmbamo burya hari n'abakosa dukora ndi uzumve nk'iyo ari nk'umuntu w'umukongo bande kuririmba ikinyarwanda burya wemva amagambo yaze ariko ukumva hari akantu kabura noneho rero noneho burya rero natwe hari ikintu turi imindirimbo z'abandi ariko burya uzumva neza yumva ahita amenya ko hari umuntu uri kuririmba atari kavukire nibwo rero navuga ngo reka kuko dufite umwanya muto kujya kubyiga byatugora reka byibuze uyu murongo kuko ari wo murongo kre urufunguzo rw'indirimbo reka byuze tutindeho tuvuga muri izo ndimi ubwo ni mu ndimi zihe none hari wo murongo rero nawe ushyize warusanga uri mu Kinyarwanda ariko nawe ushyize mu Giswahili usiwe mbali nami baba kwani tabu yu karibu na hakuna wakunisaidia none rero nyishyira mu Gifaransa no teroigne pas de moi seigneur car la détresse est tout près de moi et il n'y a personne qui me secoue noneho nshyira mu cyongereza do not be far from me for trouble is near and there is no one to help noneho nshyira no mubwira no mu Gishinwa byo byarananiye kubimenya ariko na narashakishije hari umuntu ufite yange ufite shop y'umushinwa hano mu mugi ucuruza ibyuma w'ufite yange ndamwoherereza kugira ngo numve ko koko bya bindi ari kuvuga ari byo byukuri numva ngiye no kuri gugoro n'ibindi mbona birasobanutse nuko nohereza n'abantu muri Tanzania batandukanye iki giswahire munyumvire ko giswahire madamu yavuze ari cyo naranezerewe cyane kumva umuntu wo muri Dar es Salaam yarambwiye ejo wundi ati kabisa ini giswahire kabisa ini giswahire nohereza n'umuntu uri Kinshasa wo mu Kongo man arambwira ati ati aho mwarimbye atari ko ati ni accent yo muri Tanzania mpita numva rero ndabwo Imana ishimwe ko byaguyemo neza nashaka rero ngo n'abantu bo muri West Africa babimenye ko nka za Mali mfite abantu bari muri Mali Niger abantu bari za bari abavuga igifaransa Cote d'Ivoire Cameroon noneho haziyemo n'akarakano k'agafaransa noneho rero nayo iriya style kuri abambara mu butayu niki noneho nibyo navuga ngo buri image ifite icyo bisobanuye noneho ndebe ko byibuze ninyoherereza uwo muntu atakorwa n'isoni zo ko yaherereza na andi bakayumva ko isi yose mu byukuri dukeneye kwisunga Imana niko bimeze ngira ngo mwabyumvishe ni indirimbo nziza cyane iri kuri channel ya YouTube ya Pastor ni Pastor Aimable Pastor Aimable Ntasanzwe and family niyo channel ni gutyo okay Pastor Aimable Ntasanzwe Pastor mu cyongereza Pastor Aimable ana Aimable nyine gutyo mu Gifaransa Ntasanzwe none gashyiraho akantu and family wow ngira ngo abakunzi b'Iyobokamana TV bari kureba kino kiganiro ubu tubivuga wowe uri kukireba iyi ndirimbo ushobora kuyikurikira channel iriho iri ipininze munsi gato y'iki kiganiro kugira ngo mukomeze muyikurikiranire kandi rwose Imana ibaho umugisha pastor kubwo uyu murimo mwakozeho guhumuriza abantu umuntu wese mu iyi minsi go yakwiye gusenga ngo Mana umbe hafi n'umbe kuri ni ibintu byiza cyane uyu muntu yahuye n'umuntu aziko asobanukiwe domaine y'ibintu runaka bayumva yamubaza ibintu byinshi ariko kandi burya ararekwa ntabwo ajya ashira navuga ngo reka igice cya mbere tugisubukira ahangaha tuzongera dukore n'ibindi biganiro bitandukanye mu ntego zo gukomeza kwagura ubwami bw'Imana no gutuma abantu bagira icyo basobanukirwa mu bijyanye no kuramya no guhimbaza Imana ariko turimo tugana ku musozo hari ubutumwa bw'umwihariko wahereza abantu bari kureba Iyobokamana TV ubundi tukaza tugana ku musozo icya mbere ndabanza namwe nabashimire kuba mwansuye kandi tukagirana ikintu kiganiro
ubu muri iminsi insengero zirafunze yeah. ariko Imana ntiyikinga inzira idafite indi yakinguye niko bimeze ubu ahari hari urumva indirimbo imuhumuriza umufashe nkuko turi kwakira feedback yuko hari abikugirira umumaro icyubahiro kibi cy'Imana haleluya icyakabiri ndabashimira muri gukora umurimo mwiza ndabasabira umugisha mu gusoza niki Imana yaduhaye nike ndacyo yadutegetse ariko abankurikiye by'umwihariko nababwira ngo mwihangane nta kitagira iherezo buri kintu cyose kigira iherezo nahoze nkora isesengura inyigo ndi kureba isi yose yagiye ihura n'ibi byago yumva byitwa gripe espagnole kumva korera yabaye muri nahandi abantu bagiye bahora n'ibibazo bitandukanye n'ibyorezo n'ibi byose kwambara agapfukamunwa si ubwa mbere mwarabibonye isi yagiye ihura n'ibintu ariko abantu b'Imana bakomeje guhagarara mu byagakiza hama rero ntihagira ikiduhemura kandi by'umwihariko kuko twavuze abaririmbyi mwari musanzwe muhura kabiri mu cyumweru mugakora ama repetition ariko mugerageze ahubwo muri kino gihe nibwo abantu b'Imana ahubwo bakora ndetse aho uri muri guma mu rugo uhimba indirimbo nyinshi none igihe kizagere usohoka udasanga uravuye mu byagakiza no muhamagaro ahubwo warakomeje kwibikaho indirimbo nyinshi n'ibihangano byinshi no kwegera Imana birushijeho noneho ku buryo uzasohoka udakozwe n'isoni ahubwo usange wegeranye n'abandi rwose bigaragare ko warugihagaze neza ukomeze kwihangana ugira ibihe byo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana kandi ushobora no gukurikira ibindi biganiro byinshi by'umuziki byigisha umuziki buryanya njya kuri radio inkora mutima buri wa gatandatu saa tatu nuko mba ndiho mu gitondo nari mugoroba saa tatu njya kuri radio Life Radio radio ADPR buri kuwa mbere saa mbiri n'igice ntambutsaho ibiganiro burya nabikoze nk'uko nange muri ko rivuga butumwa kugira ngo ndebe ko abaririmbyi aho bari hirya no hino bashobora kugira dukora ama repetition buri ku cyumweru nimero yanjye saa munani bifunguye ushaka umufasha guhimba indirimbo ushaka mugira inama ushaka kugira gute nihaye mu masaha kuko nange ubu kuva mu kwa gatatu mwaka ugiye gushira sindakandagira mu rusengero rw'iwanjye none se ubwo naba ndi gukora iki ndi kwiremera rero akazi k'Imana k'ibyo nakora pastor iyo nimero wenda umuntu ashobora kubahamagaraho ashaka kubagisha inama kubabaza iby'umuziki nyine nk'uko mubivuze ngira ngo ntabwo iri privé mushobora kuyitanga nta kibazo rwose iri no muri iyo ndirimbo no ya muri description urabona amadresse hasi ariko ni 078 82 46 55 uramutse ufite na ukoresha Airtel wabona mu 8 wa mbere ugashyiramo kabiri iri kuri WhatsApp ni iri kuri 8 ya MTN iri kuri WhatsApp iri kuri Telegram nkoresha nanye nagerageje kwigana abasore nkoresha za social media hafi ya zose Instagram NSABAYESU abo ni izina ryanjye gusa NSABAYESU kuri Instagram kuri Facebook nashyizeho Facebook page ya abaririmbyi n'abacuranzi kugira ngo ndebe ko uwashaka ko twungurana kandi ntabwo ndi hano kwigisha gusa ahubwo ndi hano no kwiga kuko burya nanone hari byinshi nigira ku bandi kandi urabona imyaka ndi kugeramo ndifuza ikifuzo cyanjye nuko nazasaza nandika ibitabo kandi bizaba biri kuva muri ibyo bintu ibitabo n'indirimbo nyinshi ubwo rero nanjye abandi batangishije n'abandi guhomba niyo mpamvu rero nk'abahanzi be kumbona mu isura gusa y'ubupastori n'umusaraba ahubwo turanezerwa no guhimba indirimbo no gukorana nuko nabasha ko duhimba n'indirimbo dukorana tugira gute ni wari umuhamagaro wanjye kuvana mbere nkaba nasura korari bunaka tukaganira itorero bunaka tukaganira gushyiraho sectire yo kuramya no guhimbaza Imana ibyo byose uko bikora théologie de l'ange d'adoration icyo birivuga ku byerekeye uburirimbyi n'ubucuranzi ibi byose ni domaine mu byo nize no kutangiza amatorero nuko kuko hari imidugudu nagiye ntangiza hano bizwi noneho ku buryo ibyo byose izo metode zo komplimentinga amatorero kuyatangiza printing amatorero byaba byiza cyane dufatikanije n'abandi n'abandi kubaka ubukubwa icyubahiro cy'Uwiteka Imana nubwo butumwa rero numva nabaha mukomere turabasengera mukaba mwanyemerera tugasenga Imana yego yego Mwami Imana yacu mu izina rya Yesu nongeye kugushimira aba bana bawe duhuye kandi wahaye umurimo mwiza wo kugukorera binyuze mu buryo bw'itangazamakuru Mana tukaba duhuye kuri uno munsi ndasabye kugira ngo ibitagenze neza ibyo ubona bidakwiriye bitakunejeje mwami bitubabarire kuko uri Imana yera kandi bituvuga n'ibyawe umenye uko bikoresha nuko bigira umumaro mu mitima yabumva ndasenze rero kugira ngo umwuka wera biyungurure kugira ngo bigire mu mutima wa buri wese bimugirire umumaro bimwubake uwari utarinye inzira bimuyobore uwari uhumye bimuhumure
mwami Yesu Kristo kandi warunaniwe bimwongerere mwimbaraga kandi ugira aho tuvana naho tugeza nuko rero ndasenze kugira ngo wowe ushobora kugira hose icyarimwe usure buri wese aho ari mu mfuruka zitandukanye z'isi uzakurikira iki kiganiro kugira ngo bizamugirire umumaro urakoze kuzongera kuduhuza dufite ubundi buhamya bushya kandi tukazajya twumva ubuhamya buturutse muri uku kugirana inama twumvise kuri uyu munsi amahoro yawe n'umugisha bikomeze kubana n'ubwoko bwawe mbyambaje Imana nizeye muri Kristo Yesu amen amen amen